yangunda yani molinzi zitorero ligendana abagenzi bajamujuru bibi iri mwifunguro rizatutunga mu rugendo rizatutunga mu rugendo rizatutunga mu rugendo rizatutunga mu rugendo Yani ngoni nzizi torero ligendana abagenzi bajya mu ijuru bibiri iri mu ifunguro rizatutunga mu rugendo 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 Bibiliya nkunda Bibiliya ni inkoni nziza itorero rigendana abagenzi bajya mu ijuru Bibiliya iri mu ifunguro rizatutunga mu rugendo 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 Bibiliya ni inkoni nziza itorero rigendana abagenzi bajya mu ijuru Bibiliya iri mu ifunguro rizatutunga mu rugendo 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 abagenzi bajya mu ijuru bibiri iri mu ifunguro rizatutunga mu rugendo